Ariko Marine irabazonga ni ikipe ya Rayon Sports yari hagaze itereye. Yes, Rayon Sports mu izamu yari yashyizemo ndi kuri yo Pasia, ku ruhande rw'iburyo hari Omborenga Fitina, ruhande rw'ibumoso hari Bugingo Hakima, mu gihe Omar Nyinga ndetse na Aimable bari mu mutima wa defense. Hagati mu kibuga Musa Aruna Majari wa Robert Nyavuga ngo je des Aruna naramenya kubatandukanya ati des Aruna ni baruze babiri so experiment afa no gushyira mu nubabonye akaje ni undi muharuna hanyuma ibwo Majari wa ari kumwe no bita niyo nzima Olivier Sefu ndetse bakagira na Muhire Kevin Rwanda rumwe haca witwa Elenga Kanga bakagira Fisto Shimwe ndetse na Rutayizamu ariko subwo ndamwita Rutayizamu ari heruka ryari Charles Bare ni Rutayizamu ari ritinya cyangwa ni rutinyizamu ibintu ni bibiri rutinyizamu cyangwa rutinyizamu so ubwo rero abantu bakavuga bati cyambere cyo harimo ayo mahitamo y'abakinnyi babetranje bamanyamahanga umutoza yakoresheje ariko akabamo nandi mahitamo yo kuvuga ngo ese uzakomeza gukinisha abakinnyi babakaseri babiri Sefu na Majariwa no kudukipe dutoya iyo twe twavuze tutiki iyo kipe tuvuze byari byatumye uwitwa Rukundo Abdulrahman Papley atagaragara ndavuga muri abo nyine mu banyamahanga yari ari mu biti mu ntebe ukongeraho n'uwo bitwa Adama Bagayoko uyu nguyu akaba ari nawe navuga muri iyi minsi shushu w'abareyo niba ariko nabyita kuko niba bareyo bahigiraho igitego kuko nibuze mu mikino yakinnye ine iheruka buri mukino yatsindagamo igitego yego ndavuga uwamagaju ntiyagitsinze Faustini uwamusanze ntiyakinobyemo yego uwamuhazi harya byagenze ahubwo yari yatsinze mbere yawo gato wagorira kuwagorira harya niwe wagitsinze oya ariko kuwagorira yendaga kuyitsinda niba ariko nabyita wabonaga oya afite ubushagariro oya ariko hari match ya mbere yatsindiye hano i Kigali atsinda bwa mbere cyangwa nuko yitwara ni ukwitwara neza ntabwo yabonye neza ariko wabonaga shamburiya ku buryo bukomeye nibyo atsindira Huye ku Magaju atsindira Musanze asimbuye nakorerwaho penaliti match ya Muhazi nabwo yakinye neza nubwo atagitsinda match ya Zamu nabwo ntiyakinye nabi yakinye neza ku minota mike yawe ariko noneho uwakinye neza kurusha abandi Robert Nyagafata icyemezo cyo kumusiga aka nabibonye Robertinho akihagera ubwo kuri match ya Zamu abantu yabonye yamuhase abantu bagiye bibaza bati minota umukinyi atangiye kugenda ahabwa bari mice cyane bigitandukanye n'ibyayo Banga Rebitse wenda we wamu bamwizerera gama ariko abatoza bose si bamwe bitewe n'ibyo ashaka Robertinho rero abantu bakamushinja ngo nicyo kintu cyo kuvuga ngo ese rero ni dasi ku ikipe nka Marine uri bwatake ukeneye abakinnyi babiri cyangwa wakameje kamwe ukavuga uti Sefu niba agiye mu Majari wa reka mureke kugira ngo nongere abakinnyi bashaka ibitego impamvu yabyo reka ngo we nk'urugero reka tuvuge ko avanye mu Majari we Sefu yashobora kujya inyuma yewe na Muhire Kevin akaba ari aho akaba yashobora no kumufasha mu gihe byabaye ngombwa icyo turakemera agakoresha umukaseri umwe icyo turakemera cyangwa Majari we igihe atarimo washoboraga no kuba wareka uyu Fisto ukazanamo Papley yego Charles Bare nawe ushimi ibyo waravuga buvuga uti kuri bench wenda bafite undi munyamahanga ari bumusimbura Adama Bagayoko yego abandi bo n'ugusimbura n'ibisanzwe niba haruna nta kibazo ukavuga uti n'abanyarwanda ariko byose aho bijya gupfira nyine ni igihugu abazamu babiri ukagura abakinnyi bo muri za se b'abanyamahanga ukagura abakaseri mama ukagira abanyamahanga ukibagirwa departement y'imbere ushaka ibitego ko mu Rwanda ikigora ni igitego kuruta kudefanda na Marine la defanda cyangwa se ugasanga mu kugura kwawe waguze abantu bo ku mwanya umwe bigusaba bamwe na bamwe kugenda ubahengekera ku yindi nyamara kandi warabaguze basa naho bameze nk'abari ku mwanya ubwo Omar Mwishayemagasu utumanga rukundo wa mudropping oya nyine mubare icyo uruhande rumwe iyo ni selection ubuyobozi oya ari nawe uvuga uti no kugura
wende umubare mwinshi aba perezida w'amakipe bavugaga bati tuzakinisha abakinnyi benshi icyo reka tukemere ariko nubwo tutanavuga icyo ariko none nacyo ntabwo ijana ku ijana wabagarukira rero nidasi kubera ko banza ushyira imbaraga mu bakinnyi b'imbere bashaka ibitego kuko niho ni ukuvuga ngo amakipe yacu hari igihe atamenya ese umwaka ushize nari indwaye he uwo Charles bari wari ufite n'ubundi n'umwaka ushize ntacyagendaga noneho ngo umenye ngo wavura bwa burwayi nari indwaye hanyuma wenda handi nkakomeza ndamforusa ariko nabanje mbere na mbere mbere na mbere kuvura uburwayi nari indwaye niyo mpamvu kugura uyu munsi ntirenga kanga nawe utaribona ijana ku ijana uvuga uti niwe urimo uragenda yinjiramo gake nyamara wakaba waraguze nimero icyenda wakaba ufite undi muwinga burya na Adama Bagabo n'umuntu waje gutyo utari wabaze cyane ingufu zagombaga kuba ziri ku muwinga mwiza ariko ibyo byose biba bijyana n'uko ese niba wahinduye abatoza nyine haje nako ukanagura n'umutoza ataraza birangira uguze nyine mu kajagari nk'uko nguko kuko ibyo ubugura ni wowe ubyibwira ntawe ubikubwira nawe ku mukino wa mbere agahita akubwira ati harimo ikibazo avuga ati miliyoni mirongo ingahe za mborenga ese niyo ari ku maso sinari kubanza nkayashyira ku mwataka cya rutahizamu gifatika reyo de irarangiye ese niyo hari hakenewe rutahizamu uranyawe ariko urumva nka mborenga urumva abayobozi reka nabo baraguwe faustin ni cya gitutu ni cya kintu cy'igitutu abantu ariko ntabwo nyine ni mu toza w'amagaju yavuze ati ntabwo batomborenga mugure mugure toza w'amagaju yavuze ati ntabwo ikipe yubakirwa kuri radiyo ntabwo ibyo byo ngo mborenga ntaducika ntabwo yubakirwa mu bafana nacyo kijya mureka kipe wowe yubake uvuga uti dukeneye iki bahita bakubwira ngo serumogo ngo yabaye wa nta kigenda ngo uyu muntu avuye muri aperi mugura kuragura nka serumogo na mucyo didiye ubona ko nta bantu wakinisha kuri izi kipe zo mu rwanda utazasohoka ntabwo bavuga dufite cya rutahizamu kiba gifite igitego buri manje cyangwa se kinaryamira abantu byibuze nka kiriya cya hirya ukavuga uti ntakabenera kiguze hakiri kare ntabwo rero reyo siporo muri uyu mukino gice cya mbere n'ubundi cyarayigoye ahubwo marine kuri utwo dukontara take twayo ikanyuzamo kubaka nari yibonye ukazi ko zifatika nubwo na reyo siporo zabonetse hari nk'iyo mu gice cya mbere muri rekeve wabuze igitego ari wenyine ku mupira mwiza yarahawe na renga kanga nyuma yo gucenga b'inyuma ba marine ubwo buryo buranga Charles Bale nuko nawe bya bindi by'abaratarata reyo siporo iriza kugenda ikora impinduka ariko impinduka zayo nyinshi ziba mbi kurusha zari ziri hasi ubundi ramparasoma zirazongera imbaraga zo zarazigabanyije urumva ramparasoma ya mbere ibi iraguha haje abantu bakaba bati haje nta kintu abantu batamuzimo kidasanzwe rubiritinyo amwemerera puresingi ariko ni ijambo ryaje mu mupira puresingi umukinnyi puresingi uzi ujya he nyuma yo gukora puresingi ubone ba mutangaza yagize ngo mama dusingwa ngo akora puresingi nka bya bingo byaragonga aragonga muri cya cyaka kigonga kugonga ukagira ngo twaje kugongana so hanyuma ukajya kuri ubwo haje niho waba nje gusimbura dusimbura Charles Bale ubona ko nta nicyo wamurushije sinzira mpasoma rero hari umwanya w'inzu harya ni baba wake baba musazi baba wa disitirigiti aya ni baba musazi ariko nawe rero ni dasi ntubwa kabyeze fundi wa soka minimiza aba rigendi ndamuminiza si ikibuga si cyo kintu muminiza ni ngewe fundi wa soka nuko nawe yavuze ko umupira ukinirwa mu kibuga nuko twarabibonye abantu barabibonye haruna niyo nzima ariko ni umukinnyi wa dressing room tuzafasha bagenzi be mwarambwiraga ko kizajya kibanza nabivugiye hariho nida ndabane haruna ni umusimbura ni umusimbura kabisa nabyo biragoye nka performance rukundo yigiraga mu magaju nabyo biragoye ubwo rero nta zindi nshuwari afite uko ari ugushyiramo abo bakinnyi b'abanyarwanda runa niyo nzima yinjiramo fisto aza kuvamo ukareba reyo siporo ugashakaho igitego cyaturuka ugaheba pe ahubwo umuzamu pasiyanse yakoze akazi gakomeye cyane mu gice cya kabiri yakuyemo imipira ibiri nk'ibiri yikurikiranye umwe unakora ku mutambiko umupira rero urangira gutyo rwose reyo siporo ibuze ariko ukanavuga uti habuze n'umukinnyi byibuze uri burema akantu kwa seti pisi ugatera n'umupira uteretse harabura n'ugera muri penaliti n'agapenaliti ngo ube wakabona ibyo byose nabyo ntawe wari kukabona ariko ngewe niyo mpamvu nanjye nabanje kubyegeka kuri robertinho yakwisobanura ahubwo ibisobanuro yatanze nibyo byinsetsa ngo ku wa gatandatu kandi ikemezo cyatangajwe ku wa kane
nako ni kuwa gatatu buriya ko umuntu yavuga gucyatanga icy'abanyamahanga se cy'abanyamahanga cyuko bahazakina ari batandatu none ngo we ngo aravuga ngo byaje bidutunguye ngo bidutunguye byongereho ngo bidutunguye Faustino rori yanje nubwo twaza kuri Robertinho ushaka kubigutunga ubwo selection y'abakinnyi ntabwo ibyo ibyireguzo byubyemera none za Damaba kare ko nta cyangwa ngo afite arabifite tuvuge ari wowe reka Damaba gogo yari cyari yaramutse ibyo tegeko ryajeho ririho koko rika gusanga rwose aricyo ki ari bwo buryo bubo hari bakora oya Robertinho nareke kuyagarara adabagaza akiniye adamabagagwana mubanza mbega sinumva ikintu abantu bavanguye mu kinyo baracyari umwana nakubwiye ngo nukwinwigiriza kuko bire wavugaga bya majari wo kuri marine na master namushyiramo ariko nkashyiramo bataka bajya kuzengereza marine cyangwa nawo mari nyingi ukamukuramo nabo byanashoboka nabo ukagukudireka niyo washyemo kabanga marine sira kwa takakanga igikenewe ni ibitego igikenewe ni ibitego marine ibiri bukwataka ibiri kwataka bitinze burya inakwataka ahubwo ikurikije kutari kuyataka ninako ariko wabonye koko nko mu gice cy'akabiri marine se yigeze iryama akayabonye rero imbere nta mukinyi uri kuyizonga kabanga uvuze wa muganuranye ubukije kabanga na mabure ko noneze ko yakinaga arimo cyangwa master na mabure nabo bakina nge niyo mpamvu ndi kubyegeka kuri Robertinho wa muganumenya yarashaje nta kintu kirimo rwose ahubwo nakomeza gukina kuriye byamwirukanisha noneze amagaju nayo afite imbaraga magaju shakuzana ibyo ngiruza gukira icyo twemera ntabwo ariko ubwuzi ko tubonye abanyamahanga benshi bashoboraga kuvamo kuri uriya mukino mu bijyanye no muri defense Omar Nyingi nanjye washoboraga no kuvuga uti Omar Nyingi kuramo Omar Nyingi ukuremo na majyaru hanyuma usane urukundo na Adama Bagayoko ibyo ntibyari gukunda kweli nihe bitakunda ha rero oya nurwitwaso none zeri sport kwajya gukinisha kwakinishaga abanyamahanga batatu se bakaba bakinisha bakazirye nibakinaga muri batatu tegeko ari bya batatu none se ubundi kwanze uyu mutoza w'umusaza muzehe mugenzi wanje yajyaga nagira na system ya batatu harya yigeze kujya yikorera defense ya batatu cyane kuki atayitekerejeho ngo avuge atari ko ngiye buriya nana kubitamo mabirisi mu mborenga na ntuza na master wind tugakubita defense ya mugingo na mborenga bakaba bari mu mpande bazeza hari uburyo hanyuma sefu akaba ari hagati ari kumwe na muhire keve narukundo hanyuma imbere ukavuga uti wenda na maburaburizo renga kanga na charles bar hari uburyo bwinshi rwose uyu mugabo Robertinho yagombaga gukoresha buri wese asesengura kuko marine twabonye si marine abantu bavuga ngo ni marine idasanzwe ntabwo ni reyo yari iri hasi bitse ariko n'umutoza wayorohereje ubwo ngubwo ubwo rero ni ibyo ngibyo kuri Rayon Sports igategura amagaju ibyo nama amakosa nakomeza kuyakora afite apeli kuri match ya gatatu urumva ubwo ageze gutya akanganya n'amagaju biba bitangiye kudogera agire gutya ahure na apeli mukubite gasogi kuri match aka mu Rwanda uko takaza amanota ashobora kwisanga match eshanu abaye nka zeru fayi ntazirenze narakubwiye ngo yigeze mu bibara ebyivi yigira mu mazi si byo mu mavuta nabonaga Rayon Sports yiruka ariko nyine n'umutoza aba yavangavanze none se majari wa majari wabonye diferanse ariko urumva nabo bakinnyi niwo muba muri gukina aravuga ati turakina ibikisi bitagira purime nk'ubu ba marine ejo bundi baravuga ngo kunganya na Rayon Sports purime bari nako barayibara ubu ibi bifaranga byavuye Tanzania byose buriya babirundumuye barundumuye kuri marine bavuga bati urakagabusha iyo dukoreye ni ibitangaza hari igihe wenda twebwe izana dutsibura ariko wowe wiyigije hirya uyitishije amanota ubwo rero ni ibyo Rayon Sports itakaza mu manota ya mbere shampiyona twihute mu yindi mikino yari hari Musanze yo yanganyaga na Muhazi igitego kimwe kuri kimwe Muhazi niyo yabanje ntakindi ni Kiyovu igiye gukurikirana na Kigali ejo tuzakira abayovu twumva ko bawiteguye kuko ngo barashaka kwerekana ariko kereza ngo ibyo tuvuga ngo Kiyovu Sports AK intamba ku rugamba ariko ngo byaguhaye icyizere cy'uko na za Kiyovu za kimwe shampiyona kuyikura na za Gasogi na za Kigali byakina byose ni bimwe ni
aho ngaho nibyo rero hanyuma muri basketball ariko cyangwa inteko rusange kuki udashaka kukumva inteko rusange yagikundiro forever eh ngo bimenye ko bemeye ko bo baravuga bati Rayon Sports tuzakuba hafi mu bihe byose barakubwira bati ibihumbi 300 ubu ngubu bavuye ku 200 bazajya batanga mu humu sanzu wa Rayon Sports bayimeye kuzajya batanga ibihumbi 300 okay buri kwezi mhm sinzi niba mfitiye Norbert mu gatoya wenda mu noti umwe yego ngo atubwire duke mutwo bemeje tugamije guteza imbere ikipe ya Rayon Sports Norbert ni president wa fan club ya Gikundiro Forever okay reka tumwumve rwose icyo yatangaje urakoze uyu munsi nkuko amategeko agenga umuryango wa Gikundiro Forever biteganya twari dufite inama y'inteko rusange isanzwe ku murongo w'ibyigwa hari kurebera hamwe uko sezo ishize yagenze ibyakozwemo tukareba na action plan y'umwaka ukurikiyeho sezo ikurikiyeho twarebye n'uko tugomba kwitwara muri sezo cyane cyane mu gushyikira ekipe yacu Rayon Sports ari kwitera inkunga ari kuyiherekeza aho igomba kujya hose aho yagiye gukinira ndetse twemeza nuko inkunga cyane cyane za prime tuzajya dutanga ndetse tunemeza umusanzu twatangaga muri Rayon Sports ko twawuzamura kugira ngo tubashe kuyishyigikira kuko cyane cyane ko isoko riri hanze aha ngaha ari iyo kugura abakinnyi ndetse no kubahemba yiyongereye ibyo nibyo twarebeye hamwe tujya n'amahirwe n'umuyobozi w'umuryango wa Rayon Sports president Jean Fidel aza kudusura nawe aratuganira tubwira uko ekipe imeze muri iyi minsi uko umuryango uhagaze ari ama ekipe ari abagore aya abana ndetse n'ikipe y'abagabo uko ihagaze muri iyi minsi